ndabizi ko hari ahantu tuzongera guhurira na Gisele mufasha twiririmbe na ino ndirimbo umusaraba niwo ndirimbo yanjye niwo bendera ryo gutabarwa kwanjye ubugingo budashira ndashima Yesu wawubambweho twongere umusaraba umusaraba niwo ndirimbo yanjye niwo bendera ry'ukutabarwa umusaraba umusaraba iwo ndirimbo yanjye niyo bendera ryo gucungurwa kwanjye wampesheje ubugingo budashira ndashima wawubambweho umusaraba umusaraba niwo ndirimbo yanjye niyo bendera ryo gucungurwa kwanjye wampesheje ubugingo ndashima Yesu wawubambweho ndakumva makuru y'umurwa uri kurata njye ibyago kandi umucyo n'umwana umusumbwenza winjiramo haleluya niko mvuza impundu haleluya nzinjira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umusumbwenza winjiramo haleluya haleluya nizomvuza impundu haleluya nzinjira mu murwa haleluya ndi hafi kujyayo umusumbwenza winjiramo thank you.
Thank you.
kabyo gusenga Thank you.
Sarama,
amata y'umwana Gisele yasize ari umaze igihe gito yavutse ni imbaraga za kira gikorwa yatangiye mbese birenze icyo twakwita kugura sete ubwo rero n'ubundi nanjye numvaga ndi bubinginge mbashishikariza kugira ngo dufatikanyirize imbaraga hamwe muri iki gitaramo ibyo bintu byose tubiterure tubishyire ku bitugu byacu kandi Imana igira neza ntibura kuba umugisha Amen Iyo ibihe ari byiza ngo hejuru y'umusozi umvuguwe neza wakwigumirayo ariko bijya bihinduka ukisanga mu kibaya ntukarekure ibyo kwizera abera bahawe rimwe kuko Imana imusozi ni nayo yo mu kibaya ibyabaye bibi bihembura Imana ibihe byiza ni nayo mu bihe bibi Imana y'amanywa ni nayo ishusho kuko Imana imusozi Ti maya ibyabaye bibi yabihembura Imana ibihe byiza ni nayo mu bihe bibi Imana Amiriza ko wizera ubisubizo uguwe neza no gutambutsa ishimwe bikakorohera ariko mu kibaya mu miraba n'imiyaga niho kwizera kwawe gucishwa mu muriro kuko Imana imusozi ni nayo yo mu kibaya ibyabaye bibi Oh,
turagushimira haleluya uri imana y'ibihe byose umwije imana aho waba mwinshi gute ntabwo waduterera ntabwo watureka tukuragije innocent tukuragije umwana n'umuryango wose tubashyize mu biganza byawe mana ubabere imana ubabere data ubabere ubutunzi ubabere imbaraga ubabere ubuzima n'ubugingo ubabere umucyo ubuntu bwawe imbabazi zawe wabera imana mu ijoro wabera imana ku misozi wabera imana mu bibaya kandi niko nkuragije n'abantu bose bicaye muri iyi nzu mwami yesu baca mu bitandukanye byo mu misozi no mu bibaya ukomeze amaboko atentebutse n'amava sukuma utwongerere imbaraga twese tugitegereje ubwami bwawe buzaduha amahoro yuzuye mu izina rya Yesu amen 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 Ninde wamvuguruza mvuze ko isagira neza Ninde wamvuguruza mamije ko yuzu imbazi Ninde wakwihakana ko zuyu Ninde wamvuguruza mvuze
gira neza ninde wabuguru zamanije ko yuzuye imbabazi ninde wapi akana ko zuyu rukundo Magazenenye Shizugawa Nasoni fite Shizamanga Manyako yesa Diraneza Nukuri yesu Diraneza Magazenenye Shizugawa Nasoni fite Shizamanga Manyako yesa Now we meet him, you say, Yarumba, Namasaka, Bora. Inshuti zose zikashiraho habintamenyekana naho natunga iby'isi nukuri Yesu nyuzuremo mpagaze nenye shizugoba nasoni fite shizamanga Amyako yesa jira neza Nukuri yesu jira neza Magaze nenge Shizugowa Nasoni fite Shizamanga Amyako yesa jira neza Nukuri yesu jira neza Sagira neza Ninde wavuguru zamanije ko yuzu imbabazi Ninde wakwihakana ko zuyu rukundo n'ubusaga Magaze nenye Shizugoba, nasoni fite Shizamanga, manyako yesa jira neza Nukuri yesu jira neza Magaze nenge Shizugoba, nasoni fite Shizamanga, manyako yesa jira neza Nukuri Yesu jira neza Nukuri Yesu jira neza Nukuri Yesu jira neza
Alleluia. Yesu agira neza. Amen. Naho imibabaro yaba myinshi, Yesu we agira neza. Amen. Hari ijambo ngira ngo nugikizwa itarimenya yanditse muri Yohana ibice bitatu umurongo wa 16. Nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo. Reka tujyane n'abari imbere yanjye. Nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo kugira ngo umwizera wese atagira ate ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Amen. Ibitambo sibyo byaducunguye amaraso y'ihene nayo yaducunguye aya mapfizi y'inka ntiyabasha kuducungura ibitambo by'intama sibyo byaducunguye amaraso y'ihene nayo yaducunguye aya mapfizi y'inka ntiyabasha kuducungura ndetse na Isaki yapfanye yari kuducungura wa mukobwa wa Yefuta nawe ntiyaducunguye amaraso y'ibizima bine imbere y'Imana amaraso y'amarayika ukomeye w'Imana amaraso y'amarayika ukomeye w'Imana ahubwo twacungujwe amaraso y'igiciro igiciro kinini kuruta isi n'ijuru igiciro kinini kuruta isi n'ijuru n'amaraso y'umwana w'ikinege w'Imana n'amaraso y'umwana w'ikinege w'Imana mbese ni iki Imana yari Zani imbabaza abantu bamwitura kumubamba kandi batoboye ibiganza bye bamubamba kumusarara yarakubiswe yarababajwe aburukoza soni ndetse baramubamba oya ntiyahera mumva uwa gatatu arazuka anesha urupfu kuzimu ababarira abanyabyaha nanjye yarambabariye nawe yakubabarira gwino gwinara kugirira ibambe gwino gwinara kugirira ibambe naho abamara ni warusha rahame naho abigisa ni warusha barahame naho amena amaraso ni wamena ayahame naho amena amaraso ni wamena ayahame oya ngwino gwinara kugirira ibambe oya ngwino gwinara kugirira ibambe
naho byaba bitukura tukutukara deze araguhindura umere na sereba araguhindura ube mugo yambira zere rero n'uyu munsi kuba turi hano ni nk'ibyo twavuze ni nk'ibyo Korali Shalom yaririmbye cyangwa uriya mwene data yatubwiye ati no ku magufa ya Elisa harimo kuzuka harimo abantu bazuka n'uyu munsi ni Burayi na za Canada n'ibindi bihugu byose ubu indirimbo za Gisele Zaburi nshya Zambara umubiri utabora. Hallelujah. Ni
kanwa zimana nawe ni yere kanwa zimana nawe ni yere kanwa zimana nawe Karame Adonai, karame,
Oh,
Mutima wanjye we turagarurire
murima wanje we turagarurirwe ayi mutima wa mutima wanje we turagarurirwe uwiteka ahimbarijwe ahimbari sitimiri imo yakoze ahimbarijwe Hallelujah! Hallelujah! Jambo ry'Imana riravuga ngo no mu rupfu tuzabaho. Bivuze ko Gisele ariho. Ariyo mpamvu dukoze concert. Hallelujah! Hallelujah! Imana yafashe urupfu irugurana ubuzima. Hallelujah! Amen. Ubundi twari twarategekewe gupfa. Ariko Kristo mu Baroma 18 akavuga ngo nukorera bari muri Kristo Yesu. Nateka bazacirwaho mana ishimwe tujye kuririmba indirimbo ivuga ngo hahirwa b'imitima iboneye kuko aribo bazabona imana haleluya haleluya mana ishimwe haleluya mana ishimwe mwe muretse gatoya ndibutse ndibutse onifa Oni fa haguruka gatoya hanyuma amagufa ya Elisa byagenze bite ngo bafata umuntu wari wapfuye bagiye kumujyana habandi bari basanzwe babajyana hehe ni mukaburi nimwirimbe ngo hanyuma bikanga igitero cy'ikiyeme cy'abasiriya bikanga igitero cy'abasiriya byagenze bite oni fa igira hino bikanga igitero cy'abasiriya aho hantu havuga neza Rambura maboko. Haleluya! Haleluya! Abakiranutsi barazura. Ayo magufa nubwo yumye agomba kongera akabaho. Haleluya! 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 Amen. Haleluya! Haleluya! Abantu Yesu yasanye imitima yabo giye gushwanyuka. Haleluya! Haleluya! Abantu Yesu Yesu yasanye imitima yaratobaguritse n'agahinda nibahaguruka duha imana icyubahiro haleluya oh yasanye imitima wanjye ugiye gushwanyuka ndabibutse hey mutima wanjye we Yasanyu mutima wanje Yasanyu mutima wanje ugiye gusenyuka ndabyibutse Mutima wanje Mutima wanje turagarurirwe Oh yasanyu mutima wanje Yasanyu mutima wanje ugiye gusenyuka ndabyibutse Mutima wanjye we turagarurirwe Yesu yasanye umutima wanjye yasanye umutima wanjye ugiye gusenga haleluya Mutima wanjye we turagarurirwe ahimbarizwe ahimbarizwe Ni
nibutse ukuntu aherutse gusana umutima wanjye wari usenyutse abana banjye bamaze kubahumanya batangiye kwiruka ku gasozi nk'abasazi ariko Yesu yokabyara aramanuka we amajuru twaraye dutabaza Yesu ese yarabasanye cyangwa ntiyabisanye yarabasanye yarabasanye Yeah.
banasifu hagira umuntu uvuga ngo haleluya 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 kwetu ni furaha musijari kwetu ni furaha ndagira ngo basuhuze mwese Yesu ashimwe tunejejwe no kubabona mungana gutya muje gufatanya natwe mu gitaramo cyateguye ndetse kigategurwa n'umuryango kigategurwa n'inshuti za Giselle Precious Nsabimana ibyo ni umunezero kubabona niyo mpamvu nkuko MC yabivuze tubahaye ikaze abari online bose tubahaye ikaze ndetse abashumba abapastor bashobye kuboneka mwese imana ibaho umugisha muri make tuvuga kuri Giselle ubundi bibiliya mu gitabo cya Yobu ibice 10 murongo wa 7 uravuga ngo kwibuka umukiranutsi bihesha umugisha bigaragara ko icyo twakoze nicyo ni kigomba kutugarukira n'umugisha kuko kwibuka umukiranutsi ngo biheshe umugisha Giselle numukobwa wanje ndetse n'umwana wa gatano kandi ejo bundi twawe n'umuntu mu mugi arambwira ati nabonarinzi ko Giselle ari umwana wawe kandi narakubonaga ngabona ko uri muto ku buryo Giselle utamubyara ndongo yambonaga ngabona ko ndi muto ku buryo nabyara Giselle ndavuga ngo Giselle ahubwo ni umwana wa gatanu n'ubwo ari umwana w'imfura Giselle rero ndamuvuga mu bice bitatu icyambere ndaheraho n'ubwana bwe Giselle yavutse ku itariki 8 z'ukwa 12 95 akura nabandi bana ariko afite ubwenge muri primaire yari umuhanga ndetse azamuka neza niyigeza sibira na rimwe ku buryo byageze naho nabakuru be abafata bakomezanya kugeza no muri university ibyo bice bitatu navuze ngo ndaza gusobanura ndavuga mu gice amaze kurangiza primaire yagiye kwiga kicyoro cya mbere secondaire ari ya kugisenyi Rubavu ni nawe yatangiye gusa naho agaragaza talent cyangwa impano imurimo ariko wabonaga abyerekeza ku mupira yakinaga umupira nangira gutekereza ndavuga se uyu mukobwa ukina umupira aba excellent ku mupira cyane bamuhimba n'izina rya Bogota noneho twajya kumusura bakavuga ngo papa wa Bogota nuriye numva nabwo binshimishije ni nko kuvuga ngo afite agakobwa gakubagana kandi kazi kwiruka ariko byagiye bisobanuka buhoro buhoro kuko yageze arangije cya kiciro cya mbere cya tronc commun yagiye kwiga inyamata ni école technique yigamo iby'amashanyarazi na electronique aho niyo yatangiye kujya senga yatangiye isa naho imana itangira kumumurikira inyenyeri ye itangira kugaragara atangira murimo wo gukunda imana no gusenga noneho ibyo mupira agenda biva mu buhoro sinjye wamubujije ariko ni ubwe kuko burya imana igeze igera igihe ikerekana icyo ishaka ku muntu kandi icyo yamugambiriyeho baza mu kiruhuko nkababaza bose icyo barashaka icyo bakora cyangwa icyo bifuza ko bakwiga muri vacances gire yahisemo umuzika atangira kwiga muzika rero yatangiye hariya mu ishuri mu Kiyovu yiga muzika
arakomeza ndetse atangira gukunda ndetse cyane cyane no kwiga hejuru ibyo yigaga mu ishuri ariya mu Kiyovu atangira no kujya kuza YouTube ubwe ari gushaka uburyo ki bwakwigisha ibindi ubundi bumenyi yamenya kuri muzika cyokora mu maso yacu twubwacu twabonaga ko ari iby'abana bizagarukiraho ngaho ni umwana ukunda nk'uko abana bakunda kuririmba ajya muri korale babivuze ajya muri Maranata ariya mu Rukiri abo muririmbye ariko ufite umuhati icyamurangaga cyane cyane icyo yakoraga cyose yagikoranaga umwete yashiragamo imbaraga ukabona abikozemo n'ubushake bwinshi mwita Nsabimana kuko ni nawe umwana mfite twitiranywa nabanje kumwita Nyiransabimana arambira ati nyirani y'abakecuru numva yagiye no kubihindura mbona yabihinduye akomeza kwitwa Nsabimana Giselle ubwo akomeza na muzika no muri korale abagize korale ya Maranata baramuzi bazi buryo ki twari tutuye Kasabo hariya hejuru kuri Jari yagiraga umwete wo kujya ma repetition cyane cyane ndetse no mu rugo akajya dutaramira yarakomeje arangiza secondaire ndibuka ko mu bizamine cyangwa muri za pratique babahaye icyo yakoze muri secondaire ndetse ya presence no muri jury nuko yakoze ibi bya byibigega ku buryo yagikoreshwa ikiga cy'amazi akora ku buryo yakora telecommande donc cyangwa uburyo umuntu ashobora kuvomesha amazi mu kiga atiriwe asohoka cyangwa ajya gufungura yanafunga akabifungiraho ngaho nje nari nzi ko agiye kujya gukora mu by'amazi cyane kuko ubwenge bwe nibyo yivumburiye ubwe ariko niyabikomeza kuko ageze muri universite Uganda niyo yagiye kwiga computer science arayiga yari kumwe n'abakuru be babiri Hortense na Solange aza gusigarayo kuko bo we yagomba kwiga imyaka 4 abandi biga imyaka 3 yasigayo wenyine ariko ariyo nacyo gihe ADPR yatangiye umurimo hariya Uganda mbere yuko ADPR itangirayo yasengeraga mu matorero araho ngaho hafi kandi nubundi ari umuramyi ukunda gufasha kaba muri worship team ADPR yageze yahise asubira ajya noneho muri ADPR kubafasha icyo gihe ndibuka ba pastor Selemani bari bariyo arangiza universite ye twagiye muri graduation ye nasanze itorero rya ADPR Kampala niyo ryateguye umunsi mukuru wa Giselle sinasoye amafaranga ariko nagezeyo sanga bamutegura umunsi mukuru batumiye ndetse ari n'ahantu bakodesheje kuri salle bageze igihe batujyana no kuri Lake Victoria ba pastor baho ngaho bambwira bati Giselle ni umwana mwiza yaradufashije murimo munini cyane kuko yatangiye gutoza amakorali yabo bagiye bamuhamagara ahantu hatandukanye ariko muri ADPR akajya atoza amakorali nje umurimo we nabona ufataga ngo ubone ko ufite imbaraga nyinshi ariko byatangiye kugaragara icyo gihe bari kumbwira buri ki uburyo cyabafasha kandi ko murimo w'Imana bifuza ko Giselle yaguma Kampala ndababwira ni babimbuye nyuma mitambona ko wa mugani wa mwete wose bari bafite wo kutwakira kwari kugira ngo berekeje Giselle ko bifuza ko yagumayo
nyuma babivuze ndavuga nti mumubaze wenyine niba yahaguma Gisele arambuye ati nabo naguma hano nje umugambi wanje ni ukora umurimo w'Imana mu Rwanda icyo gihe muri graduation ye nari nzi icyo akunda kuko nagiye ushaka kitari nziza kuko nziko nicyo kintu cyamunezeza kuko na kindi cyamunezaga ni muzika kitari ndayimuha turagaruka yaje kurangiza agaruka mu Rwanda ariko nsubiye inyuma gato akiri ni Bugande yatangiye kujya yakoze ishuri yo kwigisha muzika muri universite ku buryo rimwe na rimwe argent de poche nabo yayinsabaga kuko baramuhembaga abo yigishaga baramwishuraga yashatse akantu kameze nka ka synthesizer gato akajya toza abantu bashaka kumenya muzika kandi ahangaho kuri Saint Lawrence hari abantu baturuka mu bihugu bitandukanye nuko ageze mu Rwanda rero niyo giye yakomeje akomeza na muzika icyo gihe rero ari bitaramo yakoze ari cyambere yakoreye Serena ikindi yakoreye Rubavu niba nibukana hano ikigari ari kindi yakoze mu matorero icyo gihe twari turi mu Gatenga nayo baraga mu Gatenga aza kubana ndetse atangira gukoramo bitaramo bito nabivuze ubushize ndavuga ni icyamurangaga cyane cyane yakoraga umurimo ubona afite passion y'icyo akora abikunze cyane kandi akageraho naho yatinyaga kugira ngo umurimo we utaza kugira ikibazo kuko aho yajya kuvuga ubutumwa akaririmba naritegura kuko yaramaze kumenyereza ko ngomba kwishura abaririmbyi yatwaye na transport yabo najya mubwira ni waje ukora nk'abandi baririmbyi akambwira ati sinabishobora ni ukuvuga ko ngomba kwitegura cyane cyane nk'aho ngaho yasohokeye kandi mu itorero ryacu mwishura transport y'abaririmbyi yakoresheje niba ari n'ibyo yakodesheje atinya ko ataza kugira umupastori yabwira akatekereza ko afite ashaka amafaranga Gisele rero yarakomeje nacyo giye yageze igihe cyo gushaka numva ko yaratangiye kuba mu star cyane ndetse ubwo yarabinyibwiraga akambwira ngo papa burya nundebe gutya ndakomeye impamvu yakunda kuvuga gutya nuko nje nabonaga ibintu bye bisa naho biragarukira hafi burya ubu niyo natangiye kumenya ko Gisele yaramaze kugera kure kuko muzika we kuba warageze no hanze cyane abantu bishuti benshi twaje kubamenya nyuma baba hanze bakoranaga ndibuka ko yageze igihe yaransaba ko ashaka gukora ishuri azajya yigisha abantu ariko akagira nka studio noya n'amakorali azajya repeteramo twarabikoze turabitegura ariya Kicukiro kwa John dukodesha n'inzu amezi atatu by'amahirwe make covid itangira iyo nzu twayishuye amezi atandatu tudakora kuko nyiri inzu yashaka gukuramo bya bikoresho byose ngo abishyire hanze ariko Gisele akambwira ati papa covid zashira tuzakora byakomeje bigira igihe covid yagize igihe kirekire ibintu tubikuramo kuko twaramaze no gukuramo na soundproof kugira ngo azajya akoreramo birarangira icyo yakoraga yagiraga kwizera no kwiringira cyane ko icyo atekereje gukora kijyanye n'umurimo w'Imana kizatera imbere kikagera na kure birangiye niyo gihe rero hajemo gushaka ndetse numva ko nabonaga ubustari bw'aho ageze numva ko yakomeza nekereza ko naba nashaka nabo azaba gikuza umurimo neza ariko kuko yabishakaga kandi mbona ko sinamutangira ngo mubuze twarabyemeye arashaka arubaka kugeza igihe muzi mwese yaje kubyara abyara umuprimature iyo nkuru yose murayizi ndetse
aba mu bitaro igihe cya cy'ibyumuri bingaya ari mu bitaro umwana amaze kugera biro bibiri niyo giye bamusezereye avamo aba mu rugo kuko yagomba kwita ku mwana we cyane yagomba kwita ku mwana we ndetse uko yavugaga yakundaga no kuvuga ngo ari kubaza abakuru be ngo ese kuko bo bamutanze kubyara akababaza ngo ese kuki ndi kumva umwana mukumbura cyane kandi ndi kumwe nawe yaramukundaga yaramuririmbiraga ndetse bigera aho byabaye ngombwa ko ataha imana ishima ko yabonye imirimo yakoze ibyo yakoze byose kuko bibiliya itwereka yuko iby'imana yibwira ngo ni byiza kuri twe kandi byigambiriye ni byiza kuri twe ishima ko urugendo rwa Gisele rugarukiraho hanyuma kuko twabivuze na cyagiye turi kukiriyo tuvuga ko na muhanzi upfa Gisele rero n'uyu munsi kuba turi hano ni nk'ibyo twavuze ni nk'ibyo Korali Shalom yaririmbye cyangwa uriya mwene data yatubwiye ati no ku magufa ya Elisa harimo kuzuka harimo abantu bazuka n'uyu munsi ni burayi na za Canada nibindi bihugu byose ubu indirimbo za Gisele barazumva kuko Gisele yarafite uburyo ahimba mu indirimbo kandi nyinshi yazihimbaga nijoro akabyuka kandika ibyo bita mu gifaransa une inspiration yagiraga inspiration akandika indirimbo yatangira kuyikora nje mbere nkayumva sinyumve neza ariko uko nkomeza kuyumva niho natangiye gusobanukira n'amagambo arimo Gisele rero aba umuramyi uhimbaza Imana kandi ikindi cyamuranze cyane cyane ni ukuba yarafite iyo ndangagaciro ya kipantekote cyane yari umwana wumva ko discipline ya ADEPR uko bavuga akasa nawe bamubwira ngo urakabya ariko we yavuga ko ari umuhamagaro we wabimbwira rwose avuga sindwanya abandi ariko njyewe ni umuhamagaro wanjye niko yahamagawe yumva ko agomba kuririmba agomba gukorera Imana n'agatambaro ke ku mutwe kandi akiri umukobwa ni no buzima yagize ndagira ngo muri make nsoze byari kuvuga ubuzima bwa Gisele no gutanga ubuhamya bwe kandi tubabwira mwese yuko Gisele yasize umuryango yasize umutware n'umwana kandi kindi yarafite na projet baraza kwibasobanuraho yarafite projet akiva mu bitaro yarafite umushinga wo kuzajya afasha abana bavuka bari premature ibyo rero baraza kubasobanuraho mu buryo burambuye ababiteguye muri make rero ndagira ngo ngarukiraho ngaho ubwo nibo buhamya bwa Gisele Nsabimana Precious murakoze Imana ibaho umugisha batambuke bazana imbere batambuke Gisele yasize imishinga myinshi yasize ibikorwa byinshi bitandukanye bimwe muri byo ngibyo bagiye kubitumurikira muri protokole mwadufasha kugira ngo muzane yego Yesu ashimwe haleluya haleluya Gisele yarasanzwe ari umurimbyi murabizi ibyo byo ntabwo tubitindaho ariko arantu yageze aravuga ngo byavuye mu mbaraga byavuye mu mbaraga z'amasengesho ubwo nibyo tugiye kureba famiye ndetse n'abashumba bagiye kudufasha
kumurika umuzingo w'indirimbo Gisele yasize zidasotse igihe bavuga ubuhamya bavuze iby'uko yari umuririmbyi yasize indirimbo zitari zarasotse mwarabyumvise kenshi twagiye tubigarukaho mu buhamya bwatanzwe uyu munsi rero izo ndirimbo tugiye kuzishyira ahagaragara kuri uyu munsi iyo CD uraza kwishyikiriza umushumba w'ururembo umufashe ubwo bayipfundura niwe wamara kuyipfundura afashwe na n'umushumba wa paruwase nawe na na papa ego tubakire microphone bagiye kuyipfundura bagiye gupfundura iyi CD cyangwa se kuyitumurikira niyi ndirimbo za Gisele iyo ba Gisele ararahanga tuba turi kumva indirimbo zirushije ijwi rizamuye cyane rya Gisele Precious ariko kandi natwe turahari kugira ngo dukomeze umurimo yasize natwe turahari kugira ngo dukomeze umurimo yasize nibamara kubikora turaza gushimira Imana turaza gushimira Imana ego babafashe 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 bibe byiza cyane batumurikire umuzingo w'indirimbo Gisele yasize uyu munsi ku mugaragaro bazerekane bahindukize turebe umushumba w'ururembo araza kudufasha kutubwira ibyo yabonye byanditseho amashimenshane dushimira Imana nibwo bwa mbere muri gospel y'u Rwanda Imana ishimwe kubw'iki gikorwa Imana ishimwe kubw'iki gikorwa Imana ishimwe kubw'iki gikorwa reka umushumba atubwire uko ari amagambo yanditseho avuga kuri uyu muzingo handitseho amagambo avuga ngo imbaraga z'amasengesho kandi kavuga ngo byakozwe na Gisele Precious amashi menshi cyane yego umuzingo ugizwe n'indirimbo 11 ya mbere iravuga ngo imbaraga z'amasengesho ya kabiri iravuga umusaraba ya gatatu iravuga ngo nashukuru ya kane ikavuga ngo yamvuzeho agatan ikavuga ngo uri muri twe yagatandatu iravuga ngo yafashe umwanzuro yakarindwi iravuga ngo shimwa ya munani ikavuga ngo niwe ya cyenda yayise ngo urampagije ya cumi iravuga ngo mbega urukundo ya cumi na rimwe ikavuga ngo inzira zayo amashi menshi cyane
atumurikiye umuzingo w'indirimbo Gisele Precious yasize ngira ngo nkuko umubyeyi we amaze kubitubwira mu buhamya kandi nkuko abenshi turi hano dusanzwe tubizi Gisele yari umukozi w'Imana yaratashye Imana yaramucyuye ariko yarafite imigambi yarafite imigabo n'imigambi muri uyu murimo w'Imana ariko yarafite niyerekwa rinini nkuko umubyeyi we yabitubwiye ibyo yumvaga yifuzaga gukorera abandi kandi bababaye bafite ibibazo by'umwihariko yifuzaga gushyiraho uburyo bwafasha abana bavutse batagejeje igihe gikwiriye cyagenwe cyo kuvuka ubutumwa bwiza buzakomeza kuvugwa izi ndirimbo zizakomeza kuririmbwa zikomeze kumvikana hirya no hino yabaye intwari kandi intwari ntizijya zipfa zirasinzira kandi zigahora zinavuga ibihe byose ndatekereza ko uyu ni umwanya mwiza wo kumwibuka ariko tutamwibuka gusa nk'uwo twabanye tugatandukana dutandukanijwe n'urupfu ahubwo tunibuka imigabo n'imigambi yari afite ibyo yifuzaga kugeraho atashoboye kurangiza kugira ngo dushyigikire intego ze hanyuma umugambi w'Imana ukomeze gusohora nk'uko Imana yabigambiriye Imana rero ibaho umugisha ababiteguye mwese mu izina rya Kristo Yesu Amen Amen hanyuma turasenga ndagira ngo nakire umukozi w'Imana Boniface aze kunyegera abashumba nabo bakira ahangaha ubwo abafata amafoto mwaza gufata ifoto umuryango n'abavandimwe basore n'umugabo bashumba na papa wa Gisele bari hafi murakoze cyane reka uyu musore abakire murakoze cyane twabasaba tugiye gukurikizaho igikorwa gikomeye sedaho ngaho zirahari sede zirahari ushaka indirimbo arazibona Boniface nibyo agiye kudufasha abashumba ndumva twa yego mushumba yifuje guhesha umugisha iyi CD kugira ngo ndetse n'ibindi bikorwa byose bya Gisele reka rero tumwemerere abanza ashima Imana ku bw'iki gikorwa tuze gukomeza mu kanya gato reka mushumba senge ashimira Imana ku bw'iki gikorwa mureke dusenge Imana munyemerere duhaguruke nyemerere duhaguruke kugira ngo dusenge cyangwa dusenge haba ku bw'iyi CD haba ku bw'umuryango haba no kubikorwa twumvise kandi bigari biteganijwe gukorwa ku bwa Gisele dusenge Imana twese abari hano
muryango inshuti n'abavandimwe dufatanije kumushumba wa paruwasi ya Kicukiro bamuhe mikro asenga Imana munemerere dusenge kandi kwibuka no gukora ubwabyo haleluya se souvenir se agir kwibuka no gukora kwibuka gutuma Imana ikora kwibuka abantu bibuka amasezerano y'Imana uhoraho mana yacu duciye bugufu uyu mwanya twibuka umwana wacu wacuye mu myenda yera akaba ari mu gituza cy'abera akaba guwe neza ariko mwami ijambo ryawe riravuga ngo amaraso ya Abeli aravuga nubwo Abeli yapfuye muri iki gikorwa cyo kwibuka mana turibuka umuryango turibuka papa turibuka mama turibuka abavandimwe turibuka kandi uruhinja yasize numutware mwami Yesu wabwiye Yoshua ngo sinzagusiga sinzaguhana oh ntukabareke mwami wabe hafi ubahumurize hari gihe kubera ibibazo haba mukabwibwi hakaba hari mu mwijima ikomeye kuko ntibyoroshye kubabyeyi ntibyoroshye gutandukana n'umukunzi ariko Yesu babe hafi ubafata ukuboko ukuboko kwawe ni igitangazo ukuboko kwawe kurakomeye Petero yaragiye kurohama aravuga ngo mfata ukuboko mwami fata amaboko y'uyu muryango ubafashe Yesu yo mwami Yesu ijambo ryawe riravuga ngo nimunzanire impfubyi nzazirera umwana ari mu biganza byawe Yesu yo niwe uzamurera mwami Yesu igikorwa cyo kwibuka ureke kibi gikorwa cy'umugisha kandi kizakomeza kuvuga ubutumwa ni ku bwa Yesu Kristo mwami amen amen haleluya haleluya yotanga ubuhamya umwanya muto kuko ibyinshi ntekereza ko twagiye tubitanga mu buhamya tubivuga ariko shaka kuvuga ku buhamya bwa Gisele ukuntu yari umuntu w'umunyamurava yumva yuko ikintu cyose atekereje cyangwa se yifuje yuko yashika akigezeho Gisele ndabyibuka tugiye gukora mariage twagize igitekerezo ari na unakizanye muri kugira umurava wiwe wo kujya hanze ndadi yabivuzeho mu bihe bishize ariko twe twabonye imirimo muri Poland kuko twatekerezaga gukora mariage twarangiza gukora mariage hashira nk'amezi make tugahita tugenda sinzi iby'Imana hari nta wamenye uko bimera ariko ibintu byose byabaga bisa naho birimo kwihuta twaraprayinze mu kwezi kwa cumi ariko mu kwezi kwa cumi na kabiri bari bamaze kudusubiza nanjye basubije mbere bameze appointment yo kujya gukora tavi muri Tanzania bamereza tariki zirindwi bameje tariki zirindwi ka nari kumarayo two weeks ndeba ka twa dufite mariage le 18 z'ukwa 12 mbona tubona yuko ubukwe bushobora kuza kuba
nkiri muri Tanzania. Icyo gihe twese duhindura umurenge tuwegeza imbere kuri le 3. Mu gihe tukiri muri ibyo ngibyo, nawe bahita bamuheza appointment ya le 12. Tureba ku bintu bijyanye n'ubukwe, tureba ku gihe ngiyo, tubona nyine biradushobeye. Ariko no turava ati tubanze dukora iki, dukora ubukwe. Kugira amatariki aho yaje kurenga, nitwa tukigiye gukora tavi. Muri icyo gihe ni naho twakomeje kugerageza nyuma y'ubukwe tumaze kubana, ariko we yari afite icyifuzo avuga ati no, sinshaka ko umwana wanjye azavukira mu Rwanda, nshaka ko azavukira hanze. Nanjye ndamubwira ati icyifuzo cyawe ndagishyigikiye, so twatrayinga tukareba wowe niba wagenda nkazaza nkusangayo. Ni muri ubwo buryo twakomeje duhatana n'ubuzima, turi no gushakisha nyine n'imibereho. Ariko bigeze aho ngaho wenyine azakwapuranga nkuko twari twabisezeranye, aza no kugenda afite inda y'amezi 7, ariko birangira nyine visa yibuze. Ayibuze ariko akiri muri Tanzania, niho yaje kumbwira ati nabonye indi nzira. Tinabonye indi nzira, nuko dushobora kujya mu Bufaransa, kandi ho bisaba yuko tugira ute tujyanirana. Nanjye ndamubwira ati nta kibazo ndakumva. Ariko avayo yaje kwa mukuru wiwe Inyamata kwa Grace. Agezeyo yamazeho nk'iminsi 2 akiruka, kuko hari habaye n'ubukwe muri famiye twagiye kubutaha. Niho twavuyeyo mu bukwe, yumva afite courage, ariko aravate se umwana wanjye ko numva atangiye kugira ibibazo, kuko yari yagize ibibazo nyine muri Tanzania kujya gukora exam yahishe ninda, urumva byari ikibazo. Aravate se turamutse tugira ikibazo mu nzira, kuko twari kuzagenda nyine tukanyura mu nyanja. Abona ni ikibazo, ibintu yari afite courage, atangira kugenda bivamo gake gake. Ariho twaje guhura n'ibyago nyine umugoroba umunsi umwe, yumva atamerewe neza tugiye kwa muganga, birangira nyine bamubaze, tubyara umwana utageje igihe, naho tubamo igihe gitoya. Ariko muri icyo gihe tuva mu bitaro, ni naho yumvaga avuga ati ndumva nkumbuye umwana wanjye, ukabona afite amagambo make nashaka kuvuga, akita ku mwana akumva ko yamuhoza mu gituza cyiwe. Hari indirimbo ya Herimonia yari yanarayanditse ivuga umugeni, akajya afata telefone agakora bluetooth kuri telefone na radio agakonekte, akumva iyo ndirimbo yashira akongera akayumva. Ariko nge ntazi ibyari byo, ko n'ubuhanuzi n'uwo bwazaga, ariko ntago twumvaga uko yagira ute yuko yagenda. Ariko ikimana ishatse n'ikikora, kandi nawe wayibaza nkurakora iki, icyangombwa nuko iba yarejeje umugeni wayo yarangiza ikamucyura. Kuri uwo murava yakoze ni nayo mpamvu twaroshinze indirimbo ziwe, kuko yagiraga umuhati cyane, kuko ari imigoroba imwe n'imwe twakundaga gusenga cyane, akaririmba tukiga ijambo ry'Imana. Ntekereza yuko iyo message yadusigiye cyangwa se natwe tuzagerageza tukabigeraho, kandi ntekereza ko tuzakomeza kubaho tumwibuka, kwibuka imirimo myiza yiwe yakoze n'umwana yabyaye, kuko tuzakomeza tumutoza imico myiza n'inzira ziwe. Murakoze.
ahantu heza cyane hangiriye umumaro nasibagirwa kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane hangiriye umumaro nasibagirwa kugeza Yesu konateze ahantu heza cyane hangiri umumaro nasibagirwa Yesu konateze ahantu heza cyane hangiri umumaro nasibagirwa
Oh,